mwongeye kwirirwa abakunzi ba Stream Jesus Entertainment nkuko bisanzwe nangira basuhuza kandi nsaba utarakora subscribe nyamuneka nuva ndakoze subscribe kuko ni byiza byinshi tuzagenda tubagezaho. Muri aka kanya ngiye kuvuga ku muhanzi w'icyamamare Ama G The Black umuhanzi ukunzwe n'abantu batari bacyane mu gihugu cy'u Rwanda, dore ko ari umuhanzi ugaragaza ubuhanga mu myandikire ndetse akaba afite imyandikire yihariye kuko nk'iyo urebye indirimbo ze ukumva imirongo aririmba cyangwa se amagambo avuga umva ko afite amagambo atandukanye n'ayabandi bahanzi. Ama G The Black ni umuhanzi uririmba ikinyarwanda cyuzuye ndetse akarangwa no kuvuga ijambo rya jambo mbese mu ndirimbo ze ku buryo wumvi ijambo aririmbye ukumva ko mbese ukumva nawe hari ukuntu uri gucanze mu matwi bitewe n'ukuntu bawumva nyine avuga ijambo waryumva ritekereza ukumva ko nyine ukavuga uti koko ibi bintu uyu mugabo yavuze nibyo. Aricyo kintu kigomba kuranga n'undi muhanzi wese umwe abantu mujya mureba comedy bakunda kureba comedy cyane uzarebe comedy akenshi gusetsa nago comedy gusetsa bitewe n'uko ngo yakoze ibintu bisekeje ahubwo hari gihe sometimes umuntu akora akantu kajyanye n'ubuzima bwawe nyine akantu kajyanye n'ibintu ucamo bya buri munsi ikavuga ati kari akantu ziko kambayeho wakareba koko nyine ukabona umuntu uburyo ari kugakoramo mbese ukabona nayo ni ibintu wagiye ukora bikaba byatuma nyine bigusetsa cyangwa iki nyine aho ngaho ari cyo ariho hantu bigusetsa. Rero ibi bintu biragoranye kuba umuhanzi wari we wese yatekereza ikintu ari buririmbe kikaza kikagukora ku mutima cyamara kugukora ku mutima mbese nyine icyo kintu wagitekereza ko buti iki kintu niko gikwiye. Hariyo mpamvu Ama G The Black icyatsi namwita ko ari umwe mu bahanzi b'abanyarwanda bahanzi b'imitima y'abanyarwanda bahanzi bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Okay, impamvu nje kuvuga kuri Ama G The Black nta nubwo ari niyo yo kumutaka cyangwa iki ariko ubundi tuba tugomba no kuvuga ibihari byose nk'uko twabyemeje muri iki kiganiro tuzatugerageza kuvuga ku makuru arimo aratambuka kuri murandasi amakuru ari kugenda trendinga kuri za social media zitandukanye mbese ni uko nguko bimeze no kuzajya tubabwira amakuru ari kugenda atambuka ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye tukababwira ibigezwe update zigezweho ndetse nimba tubabwiye nko ku kiganiro runaka mukamwajya kukireba aho cyaciye bitewe natwe aho twagikuye kuko twebwe n'inganalize tuzadukora cyangwa se tukaba ya tugafata nka tumwe mu duce tw'ingenzi twagize ikiganiro runaka twabwira tuti wenda byagenze gutya na gutya nkuko twari dusanzwe tubikora ku ndirimbo murabizi twari dusanzwe tuvuga uyu muhanzi runaka afite indirimbo nyine tukakora analyse ngo none ikintu tugiye kuzadukora ni ugukora analyse y'ibiganiro byagiye bitambuka bitandukanye kugira ngo tugende turushaho kumenya ibyamamare bigize igihugu cy'u Rwanda. Muri aka kanya rero ngiye kuvuga ku muhanzi Ama G The Black ndetse n'umudij nimba ari umudij kaze simbizi DJ Brian. DJ Brian ni umudij ukunzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ikintu cya mbere gituma akunzwe ni umukobwa ushobora kuba yajya imbere ya public yarangiza akavuga ukuri kose nta na kimwe asize akavuga na bimwe mwita amabanga cyangwa se bimwe mwebwe mukora mukumva ko nago nvuga ngo ni cya kintu umva wowe utavuga kuko na rimwe ndumva avuga n'ibishegwa ahubwo kuko mbese ni umukobwa uvugisha ukuri akavuga ukuri kose ko kuri akavuga tubundi mwagiye mu bigenza gutya kuki mujya kugira gutya mbese akakubwiza ukuri kose. Iki kintu rero DJ Brian ndetse na Ama G The Black ni ikintu bahuriyeho bombi aba bantu babiri ni abantu bagira ukuri kwinshi cyane ku buryo ahubwo unabyitaho cyane bashobora kuba bakubwira n'ijambo rikaba ryagukomeretsa nyamara ari ukuri kwabo kandi ibyo bavuze ari ukuri utapfa no kurihindura ahubwo natwe tubegere tujye twivugishiriza kuri tureka ibintu by'amanyanga byo guca ku ruhande kuko burya guca ku ruhande ni umuco mubi ukurura uburyarya ndetse n'ibindi. Okay, ibi byose byabaye mu kiganiro cya Ama G The Black agiranye na DJ Brian. Muraza kukibona ni kuri Yago TV. Okay, murajya kuri Yago TV show murakireba. Ubwo Ama G The Black ubwe yitangarizaga ko akunda DJ Brian arangije anamugenera impano yaguma mu rugo amukubita amafi abiri muri
ya ya proje afite yo kugenda curuza amafi okay ariko ya deliveringa kana yacuruza mu buryo busanzwe kandi sinzi n'amakuru mfite bavuga ko afite icyuzi iwe kuko amafi acuruza nyine abari amafi ubona ko akiri mazima nkuko Bruce Melody nayo bitangaje ko amafi amajaba ryose rwose uzana azana gafika ari kwinyagambura ubona akakiri kazima okay amaji the black rero muri iki kiganiro yatangaje ko yahoze kera yifuza kuba yahura na DJ Brian ariko ku bw'amahirwe abigezeho anamubwira ko ari umufana we wakataraboneka bitewe n'uburyo avugamo bitewe n'ukuri agira mu magambo ye bitewe n'uko nta kintu kimwe ajya yihishira nk'uko nawe ugateye kandi nawe akaba ari ikintu bahuriyeho iki ni ikiganiro cyari kiryoshye rwose bitewe n'uko abo bombi n'abanyamashyengo kandi bagira mbese n'uko kuri kwabo uba wumva kenshi wumva gusekeje tu nagaruka ngo wumva gusekeje mbese kubwira ijambo kumva sinzi uryo navuga mbese wumva binasekejemo umukono okay yo Majid Black rero yahisaboneraho kubatangaza indirimbo nshyashya agiye gusohora yita ubugoryi bwanje aha bavuga ati ubugoryi bwanje ni time nabahaye muri iyo ndirimbo akiri kurimba gutya yasobanura ati ninwa kwa kundi umuntu akubwira ati ndaje kugusura ndaje turye ku nyama zawe nyine ndaje ngusure turye ku nyama zawe none uwo muntu akumva ko nyine mbese we amaji sinzi cyavugaga we mbese ashaka kurwanya nk'ikintu bita gukonsoma abandi n'ubwo umuntu akavuga ati ndaje uyu munsi akaza akagukonsoma neza akagaruka agatekereza kubwo nyine ari ubugoryi gusa nyine akahita avuga kubwo nyine ari ubugoryi kuba wakemera ko umuntu udafite ikintu akumariye mbese ni nko kuvuga za nshuti zidafite umumaro kwanza kwa kundi umuntu aza akaza nta kintu kindi kimuzanye uretse kuza tuvuge kuza kugukonsoma gusa ntabwo ari umuntu uri bukugira inama ntabwo ari umuntu uje ngo muganire kuri proje runaka ngo akubwire ati nashaka ko dukora iki kintu iki n'iki ahubwo akaza avuga ati bimeze bite maniga bimeze bite tugende se kunywa agafanta mbese ugasanga ni ibintu birimo mvuza agafanta ariko wenda bavuga agafanta nta kintu babitwaye akenshi sometimes mbese ahubwo nyine ikintu ni ko ni umuntu aza guhereza gahunda zigukonsuma gusa ahubwo naza kubwira gahunda zikwinjiriza ngo aza kubwira ati bimeze bite nabonye ari hepfo nabonye umurima nta kuntu twapanga ukuntu twajya kuwata tukagira nyine tugakora proje iremereye kandi yatugira akamaro ahubwo akaza kubwira ibintu bigukonsuma mbese ubugoryi ugira wowe ni ukuba wahereza time umuntu nk'uwo nguwo utaza akubwira ikintu kikwinjiza ahubwo akaza akubwira ikintu gishobora kugukuramo amafaranga atazanagaruka mbese ahubwo ari byo bita kuryoshya amafaranga yo kuryoshya rero ubugoryi bwawe ugira ni uguhereza umwanya w'umuntu Amaji the Black ni umuhanzi usanzwe uzwiho kugira ukuri kwinshi sinabitindaho cyane dore ko no mu minsi yashize yigeze kuba kwibasira Bruce Melody amubaza we na Mico the Best ku ndirimbo bari gukora ibyo nabyo narabisobanuye murabireba mu kiganiro ndakeka kiri kuri YouTube channel yanjye murakireba kiganiro kigenzi kiki nacyo mukirebe murasobanukirwa byinshi okay ini suri mugeza entertainment rero reka nshimire wowe wakomeje kubana natwe kandi nshimire wowe udahwema kudukurikirana uko bwije nuko bukeye ini suri mugeza entertainment kora subscribe dukomeze tugendane gatanu kuri gatanu.